Mu birometero bibarirwa muri 20 uvuye ku muhanda wa kaburimbo hazwi nka Pindura nabwo mu ishyamba rya Nyungwe rwagati, nyuma y'amasaha ari make mu rugendo guhinguka mu murenge wa Bweyeye, umurenge uhagararamo ugahamagara uwi Burundi bitewe n'uko bitandukanywa n'umugezi gusa. Mu mateka y'uyu murenge abaturage bahatuye bavuga ko uretse no kuba wabarirwaga mu karere abakera bitaga ko ari urundi Rwanda, ngo uyu murenge wo byari umwihariko kuko wasigaye inyuma muri byose bitewe n'uko uhishe inyuma y'ishyamba. Kuri ubu amateka ngo yarahindutse kandi ngo biragaragarira nko ku miriro w'amashanyarazi umenyerewe mu mijyi, ariko ubu uri gucanwa muri uyu murenge ngo bawitezeho byinshi. Kabaga ahantu hatabona twabonye tuhita turishima cyane, tushyirumva turanezerewe, buri muntu wese akamenya mugenzi we ko buriya ko habonaga, ngo bituma bitundira twogosheshaga imashini zitagira umuriro, umusatsi ntunave no ku mutwe, ariko ubu ngubu kubera ko tubonye umuriro tuzatukoresha twabyishimiye cyane rwose. Basaga bakabibura nyine bakigendera. None ubu bigiye kujya bigenda gute? Bigiye gusabona isikonje. Bake mu bamaze kugerwaho n'uyu muriro w'amashanyarazi mu gikorwa kigikomeza bavuga ko abahunze uyu murenge ngo bazawugarukamo ubayoboza, dore impamvu batanga. Abantu bahavuye kera bazabaririza tatugeze ni hehe? Kubera hazaba habona, urabona n'umujyi ni munini cyane. Nijoro nahahise mbona hameze neza haraka hose. Nahayobewe ahubwo kandi mpavuka. Uyu muriro w'amashanyarazi bagereranya nk'uje gucungura ubuzima bw'abatuye muri uyu murenge uri inyuma y'ishyamba, bavuga ko bashimira uwawubagejeho byimazeyo ndetse ngo bamugendera n'ubutumwa. Shimira Perezida wacu wa Repubulika tuzaniye umuriro. Twebwe tuzamutora rwose kwa ruka tuzaniye iti muriro rwose ndetse twicara kwijana. Paul Kagame Perezida wacu. Umuyobozi w'umurenge wa Bweyeye na uvuga ko uyu muriro uje kuba igisubizo ku biro by'umurenge, yemeza ko ngo uyu muriro uzakemura ibibazo byinshi cyane cyane ku baturage. Nitwa Sindayiheba Afrodisi. Aya mashanyarazi tubonye twayabonye ejo nyine ku itariki 24 ku masaha y'umugoroba, ariko abonye yarakenewe nk'uko nyakuba Perezida wa Repubulika ari yabitwemereye. Aya mashanyarazi yemewe nyine mu mwaka wa 2013 atugeze. Wari umurenge wari wigunze ku buryo no kugira ngo ubone itara rinyenyeza mu masaha y'ijoro byabaga bigoye. Nk'ubu twakeneraga umuryango wenda wo gukinga inzu, cyangwa se wenda wacitse ari agaserire gusa kacitse bigasaba kujya wenda Nyamagabe cyangwa kujya Rusizi gusudiza. Ubwo murumva ko icyo ngicyo kirakemutse. Emmanuel Kamanzi umuyobozi w'EDCL avuga ko kugeza umuriro muri uyu murenge uturutse ahazwi nko mu Bugarama ngo byagoranye ariko biza kugerwaho. Ibi ngo ni nako biri gukorwa mu bindi bice by'igihugu, byose bikaba biri muri gahunda yo kugera ku ntego y'igihugu mu kugeza umuriro ku baturage. Ingufu zo ni nyinshi, iyo ugiye kugenda ibirometero bingana kuriya, cyane cyane mu karere kari kamashyamba, karere kagoranye, ntabwo byatworoheye. Hakorwa programu za leta, kandi programu ya leta nk'uko mubizi ni uko tugomba kubona abaturage byibuze b'u Rwanda 70% bafite amashanyarazi bitarenze umwaka utaha. Ubu turi kuri 32%, kanyina ngo twashoboye kuzamuraho hafi 7%. Mu murenge wa Bweyeye, umwe mu mujyi waho cyangwa se muri karitsiye yaho mu isantire usanga abantu batari bake, ni ahantu bimaze kugaragara ko ubu hageze umuriro w'amashanyarazi. Abahatuye baravuga ko uyu muriro uzabafasha mu bikorwa byinshi by'iterambere, cyane cyane ko bari barasubiye inyuma bitewe n'uko nta muriro w'amashanyarazi wahabaga. Bashimira rero ubuyobozi cyane cyane Perezida Paul Kagame, bavuga ko bari barabijeje uyu muriro none bakaba bawubonye. Vincent Nibizi, Royal TV.